Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Ndabasuje mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza aho muherereye hose. Mwebwe mwahisemo gukurikira Talent TV Show, mbahaye ikaze mu kiganiro cya none. Aha tugiye kurebera hamwe amakuru mashya ari muri ekipe ya APR Football Club. Ninde mukinnyi wamaze kuba agera mu Rwanda? Ninde mukinnyi uza kugera mu Rwanda? Birumvikana uraza kumenya ninde uwo mukinnyi mushya wa ekipe APR Football Club. Ese bimeze bite iby'umukino APR Football Club yagombaga gukina muri ekipe ya Rayon Sport gufungura Stade Amahoro? Ese byagenze bite kugira ngo ekipe ya APR Football Club ntize kwisanga mu kibazo cyangwa se ize kwisanga yakinnye umukino n'ekipe ya Police Football Club? Akaba ari umukino wo gufungura Stade Amahoro ku mugaragaro n'inyuma y'uko hari habanje gukinwa umukino ekipe ya APR Football Club yahuyemo na Rayon Sport mu cyari kiswe umuhuro mu Mahoro. Kuri uyu wa mbere, tariki ya mbere, Stade Amahoro irafungurwa ku mugaragaro nk'uko amakuru agiye hanze abitangaza. Wenyemerera unkandire subscribe, like, share na comment, ubundi tubive imuzini muzingo turebe impamvu nyakuri ya tumye abariyo banga gukina umukino wa ekipe ya APR Football Club bagombaga guhura nayo kuwa mbere. Ibyo byose rero nibyo mugomba kuba mumenya ndetse murabimenya mu kiganiro, kandi namwe muze gutanga ibitekerezo birumvikana n'ubusesenguzi. Ariko mwibuke ko dufite na transfer, n'ubusesenguzi impamvu Rayon Sport itakeneye ndetse na Police bagiye gukina. So ibyo byose tugiye kuba tubigarukaho. Icyo musabwe nyine ni ukubana nanjye tukaganira no muri commentaire ibitekerezo mukabitanga, ibintu byose bikaza kuba ari uburyohe. 5/5 byari bikuru uyu wa mbere, itariki ya mbere y'ukwezi kwa 7. Abantu barabizi cyane, nibwo u Rwanda rwabonye ubwigenge, akaba ari Urwanda rwabonye ubwigenge ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 nibwo Urwanda rwabonye ubwigenge. Rero umukino ukaba waruteganyijwe uguhuza ekipe ya Rayon Sport na ekipe ya APR Football Club. Akaba ari umukino wari woroganijwe n'ubundi na Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Akaba ari u Rwanda bivugwa ko rugiye, n'ubundi inkuru yamaze kujya hanze, u Rwanda rukaba rugiye kugura kwa Prito kwagura Stade Amahoro yakira abantu 45,000. The opening ceremony will host football match between APR Football Club and Detena Police Football Club. Umukino ufungura ibirori ndetse uzanafungura stade ni umukino uzahuza ekipe ya Police na ekipe ya APR Football Club. Nkuko PS wa Ministeri ya Sport yabitangaje aganira n'igitangazamakuru cya BNB Kigali FM, batangaje bati Stade Amahoro izafungurwa kwa mbere umukino wateguwe mu rwego rwo kwita umukino uzahuza Police Football Club na APR Football Club 11:00 z'umugoroba. Umuhango ukaba uzitabirwa na bamwe mu bayobozi bakuru b'igihugu, hanatumiwe abayobozi ba ruhago mu nzego zitandukanye FIFA, CAF na SECAFA, mu gihe APR Club bagiye gukina twaye championnat, igihe Police yo yatwaye Peace Cup. Rayon Sport yagombaga gukina uyu mukino ariko ntago iratangira imyitozo. Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda niyo yifuzaga ko haza kuba umukino wa ekipe ya APR Football Club na Rayon Sport. Ubwo nuko bimeze. Ekipe ya Rayon Sport asasa ubuseze nguzi nubwe kubwanje, benshi muravuga ngo ndi gusesengura nk'umufana, ariko nta kibazo nuko nzi neza ko ibyo ndaba ndi kuvuga aha ngaha 100% twese turaba turi kubyumva kimwe. Ekipe ya Rayon Sport kugeza aka kanya, uretse transfer y'umugabo witwa Rukundo Abdul Rahman Papley w'Umurundi, bivugwa ko yamaze gusinya nabo tutarabona official announcement ekipe ya Rayon Sport turayibona. Umukinnyi wenyine baguze basinyishije ni Kabang wavuye muri Gorilla, ndetse na Richard Ndayishimiye wavuye muri ekipe ya Gorilla yawe Pitamaz United. Ekipe ya Rayon Sport n'abantu bakuru cyane, reka tubagaruke uburyo
ubwo namwe muri ibitekerezo tugaruke kuryo abantu ba Rayon Sports ari abantu bakuru biteye ubwoba. APR imaze hafi icyumweru mu myitozo ifite umutoza mushya, icyumweru kirarangiye ikora imyitozo n'umutoza mushya Zarikonovic umuseribe. Byumvikane ko umutoza nubwo icyumweru ari gike ariko hari energy, hari system ubwo yari amaze kwinjiza mu bakinnyi be, hari mikinire amaze gusettinga muri equipe ya APR Football Club. Bitandukanye n'umukino equipe ya APR Football Club yakinnye na Rayon Sports mu kisku muhuro mu mahoro, APR gutozwa na assista wa Gabire ariwe Titi Hitimana cyangwa se Thierry Hitimana. APR yasinyije abakinnyi, yego mu bakinnyi yasinyije bashya, uretse abanyarwanda, abanyamahanga nta n'umwe uratangira imyitozo, yaba Yusuf Wane ndetse na Richmond Ramte nibo ntago barasinye. Ariko hari fluids iri muri equipe ya APR, imikinire umutoza amaze kwisettinga, umutoza amaze kumenya abakinnyi be, equipe imaze guhuza icyumweru burya bari cyinshi nubwo cyo kidahagije, equipe imaze guhuza. Umutoza Darikorovic arimo aragerageza uburyo ashyira imyumvire ye mu bakinnyi, abareyo bakavuga bati none ko twabonye tunganya nayo itaratangira imyitozo ku buryo bweruye idafite n'umutoza mukuru ko tutatangiranye nayo tutayitsinze mu muhuro mu mahoro, ubu ngubu tudafite abakinnyi, ese koko iyi ekipe APR birashoboka ko birashoboka ko twakira nayo ntitwanagaze ntidusebere muri stade Amahoro tukaba ekipe ya mbere ya Rayon Sports itsinzwe bafunguye stade ku mugaragaro amaso y'abayobozi bakomeye cyane mu mupira w'amaguru? Ubuyobozi bwa Rayon Sports bwabiregera avuga buti yego nibyo mutubwiye kuwa gatanu, birashoboka ko twakora imyitozo kuwa gatandatu mu gitondo na nimugoroba, tugakora imyitozo mu gitondo ku cyumweru na nimugoroba, ubwo nta konje yabihari, yewe no kwa mbere mu gitondo tugakora trainings ntoya zoroheje, then nimugoroba tukajya he ku mahoro tukajya gukina umukino? Byashobokaga ariko nanone Rayon Sports avuga iti nta bakinnyi dufite, niyo myitozo ntayo dufite, no mutoza ari mu ni Rayon Sports ifite umutoza mukuru, abantu mu Rayon Sports nta mutoza mukuru ifite kwa batandukana na Julien Mete. Nero tuvuga ngo barimo baba hari arabatoza bari kwisaba akazi barimo bara urushungu aba ba Roberto Oliveira, Goncalves do Carmo, abaziba Ziratko Krimpotic, aba ba Ben Musa Abdesattar batoje ekipe APR kaje igikombe cya championnat, nibyo birimo biravugwa. Ibyo ngibyo rero abareyo bubwabo ntago bashaka kubyumva, nubwo ministere yo yashakaga ko uyu mukino uba harimo APR na Rayon Sports, nabo bakavuga bati ya nibyo twubatse igikorwa remezo, ni stade iri kwakira 45,000 hakenewemo abafana, so it means iko rero aka kanya kuwa mbere nibwo abakunzi banyamugaragira mu kibuga kikasimitoto bagomba kwikora mu mita n'abakereka batanazi, bakereka umunyarwanda wese aherere yaba uri mu Rwanda ndetse n'imahanga ko stade Amahoro abakunzi ba APR bagomba kwitegeza. Maybe dushobora kubona Ariuso One akina umukino we wa mbere kuwa mbere, cya tukabona Richmond Ramte akina nawe urumvikana kuwa gatatu hejo mu gitondo nta gihe utarabyikira mu myitozo, Ariuso One nawe nta gihindutse araba ari mu myitozo, Seydou Daouda aragera mu Rwanda byari tegerejwe kagera mu Rwanda kuri wa gatanu nta gihindutse Seydou Daouda, niba mugani wa Simba mugani Simba itakoze gapapu gusanga ararinzwe Seydou Daouda, biteganyijwe ko kuri uyu wa gatandatu nawe agera mu Rwanda agakora ibizamini by'ubuzima, bishoboka ko ashobora guturuka muri Ghana Iyakla atinze ko byari biteganyijwe ko kuri uyu wa gatanu aribwo yageze mu Rwanda.
ubwo bisobanuye kwitwa Richmond Ramte. Are you someone are in the line to play against Police Football Club on Monday? Bari muri contention uko bakena na equipe ya Police kuko today ba bose ba passinze medical exam zagaragaje ko ubuzima bwabo buzira umuze, nta mvune, nta gicurane, ntaki. Abakinnyi bari tayari mu gitondo babyukire mu myitozo kuri stade Kirenga ubundi gahuna no gutitiza umugi stade amora abakunzi wa equipe ya Police Football Club. Nicyo gihe ngo muyuzure, nicyo gihe ngo twereke nako mwereke abantu bose ko APR ifite umufana turi kumwe. Abantu muri tayari kwereka umuntu wese w'umunyarwanda ahehereye hose, umunyamahanga, imbere ya FIFA, imbere ya Patrice Motsepe, naza uyungu imbere ya Geshe wa Sekafa, imbere ya Minister of Sports n'abandi bayobozi bakomeye, imbere ya Munyantwari Alphonse. Nicyo gihe ngo abakunzi ba ekipe ya APR bakonfirime mu Rwanda hose n'imahanga ko bafite ubushobozi bwo kugira gute kuzuza stade Amahoro. Guys, mufashe kipi bivuga iti bafana nibo bari buze stade, mureke bigaragare noneho muri munazi yambaye jezi genda yivugiye noneho, ntago ndi jangwana ariko bigaragare kumuki kepi arifite umufana. Mu kwakira Seydou Daouda rero bimeze bite, ekipe APR imaze kwakira abakinnyi babiri bageze mu Rwanda ariko amaze kwisinyi bose basinya amasezerano nibyo. Ariko ifoto yagiye hanze nano nidatangajwe na ekipe APR, natinya umuntu witwa Mickey Junior. APR nabo bavuze bati niba ari ibi ngibi ari Yuso Wane nawe ifoto irajyanze twebwe amafoto atetwe tutatwaye ifoto kuko ifoto yafashwe ya sosi ya muvandimwe Richmond Ramte byagaragaye ko ni ifoto ya telefone ntabwo ari kamera za ekipe APR zayifotoye. Kurumva APR ntabwo kereka niba babishyize hanze ubwo na recording ikiganiro, ariko APR ntabwo bigeze na APR ntabwo bigeze bashyira hanze amafoto bari gusinyisha witwa Richmond Ramte ari gusinya amasezerano muri ekipe ya APR cyangwa se bagahita bamutangaza byeruye. Kuri ibyo no kumbuga uranyambagaza ekipe ya APR ikintu ubonaho kuri kumbuga uranyambagaza ekipe ya APR na andi makuru asanzwe atari atari gutangaza umuvandimwe Richmond Ramte ko nka post iherukaho post iheruka kwashize iminsi itandatu umutoza Darkonovic yasanze abakinnyi mu myiku kibuga cy'imyitozo niyo post iherukaho. So agakanya rero akakanya ijyari no gute APR itangaza umukinnyi ryari aya Mickey Junior hari abayisa confirm aba haters ndetse n'abantu babapinga umuntu kuzanira ifoto ekipe APR nayo itazi ngo byagenze bite, itazi ngo umuntu akuye hehe ifoto. Uwo muntu akwiriye respect, akwiriye icyubahiro. So abakunzi ba APR rero maybe this night witwa Seydou Daouda aragera mu Rwanda akore medical test kwa gatandatu kimwe n'uko witwa Ariuso One ndetse ni Richmond Ramte nagirutse nabo bashobora gutangazwa ku mbuga nkoranyambaga za ekipe ya APR Football Club kuri uyu wa gatandatu mu gito bagahita berekeza mu myitozo cyorongi bagasanga bagenzi babo kimwe ahubwo ndaje ngure access kuri application ndaje ngure access yu kuri application ekipe ya APR ahubwo abantu mukurikiye access mushyire mugure subscription kuri application APR ni make ntabwo ari amafaranga menshi cyane, mugure subscription ibihumbi bitatu ku kwezi ngira ngo ni ibihumbi bitatu ku kwezi bikaba ibihumbi 8,200 ku mezi atatu ndetse n'ibihumbi 16 ku mezi atandatu ukishyura ibihumbi 31 ku mwaka waguze subscription. Ubwo rero icyo nakubwira ku muntu waguze subscription ari kubona amakuru y'ingenzi ashoboka. Ubwo rero ngiye kumbabwira nti iri joro turakira Daouda ntagihindutse
akwemeye dukoteze kuwa gatandatu ubwo niba ntaginutse ikipe ya Simbi muriho hasi ejo ubwo niko tuza no kureba niba ari Chimon Ram ndetse na Rio So One batangazwa ko uyu munsi kwa gatano nibwo bakoze ibizamini byabo by'ubuzima ndetse binarangira neza cyane. Mukomeze mugire ibihe byiza, tuzegura amandi makuru ya chatatu tureberamwe byinshi bitandukanye ndetse nandi imakuru aza kubagezweho ari kuvugwa muri PR ndetse n'ibindi bitandukanye. Nyiritwa Janvier Mukama, iyi ni Talent TV Show.